soko y'ikibingo ari ngiye biri kubaho koko. Mu Rwanda hari imvugo nyinshi abantu bakunze gukoresha ndetse zimwe bazivuga batebya. Urugero nk'iyi ngo iyo umuntu akoze sex zirenze 100 ngo arasara. Bituma nibaza, hari ibinini urubyiruko rusigaye rukunda gukoresha byitwa after sex pills. Ese buriya umaze gufata biriya binini 100 ubwo waba umaze gukora sex inshuro zingahe? Zishobora kuba zaba ziri kurenga 1000. 100 pills equals to 1006. Ada? Prayer makuru. Sha, biraho. Ndatwite. Ndatwite. Ntabwo ari Frank ndatwite kandi niwe wanteta. Frank. Erega hari igihe biriya binini bidakora. Bibaho ni ibisanzwe neze ntabyo uzi. Neze ko ntwite nubwo nabikoresheje. Friend yewe nabaze bitewe n'igihe twahuriye ni wowe wantenda. Kandi nakubwiye ko ikinini ari igihe kidakora. Prince nabikoze nabaze neza niwe wantenda kandi ndatwite. Neze friend icyo utari kumva koko. Ada? Ni byiza, ntibute? Ntabwo meze neza. Sha babe, ndatwite. Yego nabitekerejeho
kandi namaze no kwipima. Babe, maze kwipima none hansanga nditwite niyo mpamvu nyine yose ngo amagara mbikubwira. None se umwana agira abase bangahe? Afite se umwe kandi ni wowe. Nese bariya byararangiye. Ase babe. Nese biriya si byarangiye koko? Biriya ni ibya kera. Biriya ni ibya kera. Ngo ya byararangiye ubu ngubu ndi kumwe nawe ndatwita umwana wawe. Nabo nabibwiye ni wowe wenyine. Nese ngubwiye ko maze kwipima ntago nabirebeye mu mazi maze kwipima test. Nese ntago dukundana. Ase babe waretse kuko wambabarira ukanyuma. Nyine basi gerageza kunyumva wakumvisha ko ibyo ngibyo byarangiye ko. Nese ndayisiba gute kandi ufite umwana wawe komana yawe. Ngo wasanga nambutse. Babe, kuje utamamagaye? Telefone yakorewe izo gusa. Wamamagaye?
cyane rwose. Nagushaka kunsuhuza. Cyane rwose. Kansuhuza. Musibebe wowe ni sangapi? Nisebe nubwo nari nabibonye nanjye kuvugana na sister wanjye. Yarafite ikibazo. Sister wisa yose. Reka kurakara. Uretse banzu mbwira. Sister wisa yose. Nisebe simbwiye ko yarafite ikibazo. Bebe. Amasaha abiri muhamagara ku telefone. Afite icyo kibazo. Umva ni ibyo muri famille ariko nibirebe ndaza kubigusobanura turi kuri date. Si twatinze. None ubisangapi? Bibi ndi kubibona ko amasaha yagiye ariko sigaje kwambara gusa. Baretse kumera gutyo. Okay. Ngansuhuza kazi. Bebe suka rakaye. Bebe naomba basi. I'm sorry. Understand? Usikunyo warakaye utuwa sekeje. Muziduzi. Meze neza. Nakibazo ufite. Meze neza naye ngutegereje. Ndi kubona nazi ukuntu meze kandi ibintu byo kurakara ntabwo bikubera. Are you okay? Nta kibazo mfite. Sha sinzi ukuntu meze wagira ngo ufite n'ikintu cyakubabaje. Meze neza? Ahubwo wameze neza. Yeah, I'm good. Okay. Sigaje kwambara. Ahubwo Twicara. oya ugiye kugenda hanze mbanze nambare subize ko nasinze nambara uhari. Hanze nambare ntinda tugenda. Bebe. Ukunda kwambara no kunda gusohoka. Nese bibisi ko bisanzwe. Okay. Let's. So, let's. Many which. Okay, babe. Ndagusobanurira sibyo? Ndaje gato cyane sibyo? Nakunsobanurira. Please ndaje sibyo? Akanya gato. Bebe noneho nk'ibi ngibi koko wabigiyemo gute? Mbe ndakwinginze ibintu by'iguhangayikisha nta kintu na kimwe bisobanuye. Bebe. Ndashaka kumenya. Inshuti yanjye ibibazo. Inshuti yawe yitwa Gloria. Babe waretse kurakara nose urambaza ufite umujinya ungana gutya reka nyine ngusobanurire. Ibintu nta kintu na kimwe bisobanuye waretse kurakara kuko ndakwinginga. Bibi ndakwinginze. No! No! Yeah. 100PILLS. Bibi ni iby'inshuti yanjye. Inshuti yawe yitwa Gloria. Babe. Uzi ko nari itako ryawe nzi. Umutwe wanjye yuzuye inyuma byawe gusa. Ndashaka kumenya ngo sibyo? Babe ariko basi urabizi ko ngukunda.
Baby kunda n'igice cyo ku mubiri. Urankunda nta n'itako ryawe nzi. Even you. Okay baby basi reka ngusobanurire ndakwiginze basi nyumva sibyo. Baby mbabarira. Baby ngare kambwira ariko ndakwinginze nunsiga. Baby wambabariye koko. Vuga ndakumva amatwi yanjye nabitanyemo cyashikare cyangwa mazakinje. So, reka mubaze umukobwa mwiza. Ibinini ijana. Nsibyo binini by'iki n'ibiki. Babe, nyine ibi ngibi ijana ni after 6 pills. What? Ni ukuvuga ngo 100 pills 1006. Am I lying? Am I lying? In that test. What about test? The test. Bipasire kamubwiza ukuri. Ndashaka kumenya mbwiza ukuri cyawe ndashaka kumenya. Ko n'ubundi warambeshye icyo tumaranye no kumbeshya. Can you imagine yuko nijye kwambara umbwira mbanze soke? So, ndashaka kumenya sex gihumbi binini ijana ya ibyo birabaye. So that test ndashaka kumenya ngo ni biki. Bebe mbabarira. Biki? Bebe ndatwite. Okay, babe. Gloria. Sibyo? Babe, that's good. Jadi sibyo? So, wumvaga uzabingira igihe wumvaga nzabimenya bigenze gute? Bebe mbabarira. Wambabariye kuko kari we muntu wenyine mfite ndakwinginze. N'ikindi. Ntabwo nitwa babe, nitwa Kelly. Usimaze kuramo zinga. Basi nkubita nkora icyo ushaka cyose ko nunzige ndakwinginze mbabarira. Cyo kwita kumenya. Ntabwo ndi papa wawe. Sindi nyoko. Icyo tumaranye umbyari umbeshye. Sibyo? Sibyo? Ndagukunda. Mu buzima bwawe, sibyo? Mu buzima bwawe, sibyo? Ndakwinginze winsiga. Okay, babe. Winsiga ndakwinginze mbabarira. Just shut the fuck up. Nakosa na imico gukora muri uru rugo. Ndakwinginze kunsiga. Hello? Depression ya sister. Boyfriend wanjye nawe yaransize rero nari nizeye. Ubushiti bw'inda nabwo. Nguko nabaye nk'umusazi.
uzahita yari kubabwira ko inkuru yanjye yose yatangiye sibyo muzankurikira